Amakuru se? Amakuru ni meza, muga. Mwadusuye? Yego, nabasuye, nari nje kwipimisha. Nje gupimisha inda. Ah, waje gupimisha inda. Ah, ni ubwa kangahe se uje kwipimisha? Yewe, ni ubwa mbere nari nje. Urabona ko Ni ubwa ikiri mbere? ntoya. Ubwenda ari ntoya we. Ah, oya, ntabwo ari ntoya. Ufite amatsiko, ndabyumva. Menshi cyane. Ah, okay. Ah, birarangiye. Ntibonye isisi ni agahungu se cyangwa ni agakobwa? Bo kamanze ngira ibyo nkubaza. Hari ubwo wigeze wumva se gakina mu nda? Oya. Wenda kagutera utugeri? Oya. Ntabwo wigeze wumva kagutera utugeri. Ah, biragaragara yuko iki gihe cya karantine mwagikoresheje neza, mwakibyaje umusaruro. Iyi korona virusi rwose yababereye iy'umumaro mwebwe. Cyane. Yewe. Ubwo se muga, mwaba mwabonye se niba ari agahungu cyangwa ari agakobwa? Ah, bo na urebye ntabwo utwite. Ntabwo utwite. Ntabwo ntwite? Ahubwo ibi ni ibinure gusa. Oya, Ibi ni ntibishoboka, ibinure muga. rwose, wariye byinshi muri iyi Oya, gahunda ya oya, guma ntabwo mu rugo. bishoboka, reba ino nda yose. Rwose ni Ibi umwana. ni ibyo kurya, ibi ni ibyo kurya. Bwaga we, oya, ongera usuzume neza. Misenseke. Thank you for watching Muzuma TV Comedy Show. Please subscribe.